ntukabumwe n'abantu bari gukora ibyaha. Nimba abantu bagiye inama yo kwigomeka, wikwifatanya nabo. Nimba abantu bagiye inama yo gukora ibintu bidashimwa n'Imana, wikwifatanya nabo. Aba bantu b'i Babeli ubwibone bwarabarenze. Aho gukora ibintu ngo baheshe Imana icyubahiro, batangira gukora ibintu ngo bishyire hejuru, ngo twiyubakire izina, ngo tumenyekane, ngo tugire fame, ngo twandike amateka, ngo twubake izina. Ni ugukora ibintu ngo wubake izina? Ni ugukora ibintu ngo umenyekane? Oya, jya ukora ibintu kugira ngo Imana imenyekane, jya ukora ibintu kugira ngo Yesu amenyekane, jya ukora ibintu kugira ngo izina rya Yesu rimenyekane. Izina dufite rikomeye twamamaza ni rimwe, ni irya Yesu. Uwo niwe ukwiriye icyubahiro, ntabwo ari twe dukwiriye icyubahiro. Ibyo ukora byose jya ubikora for the glory of one. Jya ubikora for God's glory. Jya ubikora for the proclamation of Jesus. Jya ubikora kugira ngo izina rya Kristo ryamamare. Niryo rigera ahantu rikahatanga agakiza, niryo rigera ahantu rikahatanga ubuzima, niryo zina rigera ahantu rikirukana abadayimoni, niryo zina rigera ahantu rigakura abantu mu byaha, niryo zina ritanga agakiza. Twe tumenyekana ngo bimara iki? Kumenyekana kwacu kumaze iki? Ko kumenyekana kwa Yesu ari ko konyine gufite icyo kumariye abantu. Kumenyekana kwa Yesu niko gutuma abantu bamenya agakiza, niko gutuma abantu bava mu byaha, niko gutuma abantu bava mu barimbuka, niko gutuma abantu bahinduka abana b'Imana. Ubu kumenyekana kwa Nimurodi kwari kumaze iki? Kumenyekana kwa bariya abantu b'i Babeli byari bimaze iki? Kumenyekana kwabo no gutumbagira ngo bagere mu ijuru ngo turi ibihangange byari kutumarira iki? Uwo dukeneye kumenya ko ari Yesu. Ukwiriye icyubahiro ni Yesu, ntabwo ari twebwe. Twe dushinzwe kumwubaha, twe dushinzwe gukora ubushake bwe, ntabwo ashinzwe gukora ubushake bwacu. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icyubahiro. Abantu b'i Babeli ubwibone bwabasagutse. Ibi bintu bahuje umutima, ariko ibintu bagiye gukora ni ibintu biri mu bwibone, ni ibintu bidaturutse ku Mana. Ubundi guhuza umutima si bibi, ariko guhuza umutima wo gukora ibyaha ni ikibazo. Guhuza umutima wo guhemuka, guhuza umutima w'ubwambuzi, guhuza umutima wo kugambanira umuntu, guhuza umutima wo kubeshyera umuntu, guhuza umutima wo guhemukira abandi, ibi byo ni icyaha. Imana yasutse umwuka wera ngo nawo haza izindi ndimi, ariko zo zikaza ari indimi z'umugisha. Zo zikaza ari indimi z'umugisha. Indimi z'i Babeli zaje ari nk'umuvumo. Abantu baratandukana, baratatana, barushaho kujya kure y'ababa. Kubera iki? Ariko kubera iki? Ubwibone. Ariko indimi zo kuri Pentecote zo zizari indimi ziturutse mu ijuru. Umwuka wera agarura ubumwe. Abari baratatanye batumvanaga bakumvana, ngo abantu bakajya bavuga ngo two tubumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Amen. Noneho icyubahiro cyari cy'Imana. Ni indimi zivuga ibitangaza by'Imana, ni indimi zituma abantu barushaho kuvuga ubutumwa, ni indimi z'umwuka wera. Si izi ndimi z'i Babeli. Izi z'i Babeli zaje nk'igihano, ariko indimi zo kuri Pentecote zaza ari indimi z'umugisha, indimi zituma ubutumwa bwiza bugera kure, ubushobozi n'imbaraga byo kuvuga ubutumwa. Zaje ari indimi zishakira Imana icyubahiro, zaje ari indimi zituma ivugabutumwa ryihuta. Umwuka wera yarazirimo, ariko hano i Babeli ho byari ibihano. Umuvumo w'i Babeli wakuwe kuri Pentecote. Imana ishimwe. Umwuka wera iyo yaje rero, abari ababiri, abatumvanaga, bari bafite confusion, abantu rwose batari hamwe. Iyo umwuka wera yaje, azana ubumwe bw'umwuka, ubundi tugatangira tukumvana, tugatangira tugasobanukirwa. Imana ishimwe cyane. Yesu ngo yicishije bugufi, ngo ntiyanga no gupfa, ngo ndetse urupfu rubi rwo ku musaraba, ngo araganduka yemera kuba nk'umugaragu, ngo ava mu ijuru aca bugufi, araza avukira kwa Mariya, mu nda ya Mariya. Mariya ntabwo yari umukiranutsi w'igitangaza, kuko nawe yari umwana w'umuntu. Mu rugo rukennye rw'umubaji, aryamishwa mu muvure, muri karitsiye mbi nka za Nazareti, ahantu habi mu byaro bya Galilaya. Abari havukira, abari hakurira, abaho yanzwe, abaho adakunzwe, yemera no gupfa, yitwa ikivume, yambikwa ubusa, arakubitwa, yambikwa amahwa, acirwa amacandwe, arasuzugurwa, acishwa bugufi ku buryo buteye ubwoba, acirwa ibisebe, bamubambye yambaye ubusa. Na ruriya rubindo muri filime bamwambika ntabwo yari yambaye. Abaroma bicaga abantu bambaye ubusa, baramumanika ku musaraba hejuru y'agasozi ka Golgota. Umujyi wose wa Yerusalemu umwitegereza,
umusore w'imyaka 33 baramusebya, asaba ku bwanjye nawe ngo adukureho ibisebo by'ibyaha byacu, yicwa urupfu rubi ngo tubone agakiza, ngo tuzuke, natwe twari twarapfiriye mu byaha. Araseba ngo tubone agaciro mu maso y'Imana, arakubitwa acika ibisebe ngo dukire imibyimba y'ibyaha. Umwami wacu Yesu ngo arapfa mara gatatu mu mva, yaciye bugufi kugera ubwo yemera gupfa nk'ikivume ngo nge nawe tuvumurwe, dukurwaho umuvumo w'ibyaha. Yesu yaciye bugufi cyane ngo aramanuka kugeza ubwo yemera gupfa urupfu rubi ndetse rwo ku musaraba. Uwo niwe mwami dukorera, nguko ukuntu yaciye bugufi. Ngo reka Imana ishimwe, ngo Imana iramuzura, ngo irangije imuha icyubahiro, ngo amahanga yose amupfukamire, indimi zose zivuge ko ari umwami, ngo imuha icyubahiro ngo gisumba ikindi cyubahiro cyose. Yaciye bugufi, Imana irangije mu izina risumba yandi, rya zina risumba yandi abanyebabeli barwaniraga bareza agatuza. Yesu yararibonye biturutse mu guca bugufi. Yesu niwe wari kukanye, jya uca bugufi, Imana ikunda abicisha bugufi. Umwami wacu Yesu ni umuntu uca bugufi. Kuki twebwe tugomba kuba twibona, twishyira hejuru, turega agatuza, twigira ibitangaza? Oya, tugomba kubaho duciye bugufi, Imana itugirire neza. Yesu ashimwe cyane bene data. Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro ko yongeye kuducira inzira tukaba twongeye guhura ngo twongere tuganire ijambo ry'Imana. Imana ishimwe ko yakubashishije kandi Imana ishimwe ko nanjye yambashishije. Izina ryayo rishimwe kandi izina ryayo rihabwe icyubahiro. Ni umugisha ukomeye tugize kuba tuje kwiga ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Mufate Bibiliya zanyu rero dukomeze n'ubundi, ariko reka tubanze dusenge. Mana yacu ushimwe kudukunda kandi utwitaho. Urakoze kuko wadukunze turi babi kandi wagize neza kutumenyesha Yesu tukamwizera tugahabwa agakiza ku buntu. Ubu tukaba turi abana b'Imana, tukaba tugendana ibyiringiro by'uko tutazarimbuka kubw'urukundo rwinshi wadukunze. Warakoze, wagize neza. Uyu mwanya uduhaye kwiga Bibiliya nawo turawugushimiye. Ijambo ryawe ni ryiza, rifite imbaraga, rifite ubutware, rifite ubushobozi. Turakwinginze rero ngo muri uyu mwanya tukugiriraho umugisha n'ukuri, ubanemo natwe. Iri jambo riduhindure, ridukuze, ridukomeze, ritwungure ubwenge, ritujijure. Umwuka wera w'Imana abane natwe muri uyu mwanya, mu izina rya Yesu urakoze. Amen, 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 amen. Imana ishimwe cyane bene data. Nkuko rero mubizi, turi muri gahunda yacu ya Bible Study. Turi kwiga Bibiliya, twiga ijambo ry'Imana, dusoma duhereye ku murongo tudasimbuka. Imana ishimwe. Rero ufata Bibiliya yawe. Uyu munsi tugeze mu gice cya 11 cy'itangiriro. Abo twagendanye uru rugendo, nizeye ko twakomeje kugenda twunguka byinshi kandi Imana yacu ikomeje kutwungura. Imana ishimwe. Fata Bibiliya yawe rero ubundi dusome, Imana ihabwe icyubahiro. Ibice 11 by'itangiriro, reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo isi yose yari ifite ururimi rumwe n'amagambo amwe, bagenda berekeye iburasirazuba, babona ikibaya kiri mu gihugu cy'Ishinari, barahatura. Barabwirana bati, mureke tubumbe amatafari tuyotse cyane. Kandi bagiraga amatafari mu cyimbo cy'amabuye, bakayafatanisha ibumba mu cyimbo cy'ibyondo. Baravuga bati, mureke twiyubakire umudugudu n'inzu y'amatafari ndende izagere ku ijuru, kugira ngo twibonere izina rimenyekana, twe gutatanira mu isi. Ku murongo wa 5, Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse. Uwiteka aravuga ati, dore aba n'ubwoko bumwe n'ururimi rumwe. Ibyo nibyo babanje gukora, none nta kizabananira gukora bagishatse. Reka tumanuke tuhahindurire ururimi rwabo rubemo nyinshi zinyuranye, be kumvana. Uwiteka batataniriza gukwira mu isi yose, barorera kubaka wa mudugudu. Nicyo cyatumye witwa Babeli, kuko ariyo Uwiteka yahinduriye ururimi rwaho mu isi, rwabo mu isi bose rukavamo nyinshi zinyuranye, kandi ariyo yabakuriyeyo akabatataniriza gukwira mu isi yose. Uru ni rwo rubyaro rwa Shemu. Shemu yamaze imyaka 100 avutse, abyara Arupakisadi.
mu mwaka wa kabiri wa mwuzure ushize. Amaze kubyara Arupakisadi, Shemu arongera amara imyaka 500 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Arupakisadi yamaze imyaka 35 avutse abyara Shemu. Abyara Shera. Amaze kubyara Shera, Arupakisadi arongera amara imyaka 405 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Shera yamaze imyaka 30 avutse abyara Eberi. Amaze kubyara Eberi, Shera arongera amara imyaka 405 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Eberi yamaze imyaka 34 avutse abyara Pelegi. Amaze kubyara Pelegi, Eberi arongera amara imyaka 430 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Pelegi yamaze imyaka 30 avutse abyara Rewu. Amaze kubyara Rewu, Pelegi arongera amara imyaka 209 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Rewu yamaze imyaka 32 avutse abyara Serugi. Amaze kubyara Serugi, Rewu arongera amara imyaka 207 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Serugi yamaze imyaka 30 avutse abyara Nahori. Amaze kubyara Nahori, Serugi arongera amara imyaka 200 abyaramo abahungu n'abakobwa. Nahori yamaze imyaka 29 avutse abyara Tera. Amaze kubyara Tera, arongera amara imyaka 119 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Tera yamaze imyaka 70 avutse abyara Aburamu na Nahori na Harani. Uru ni rwo rubyaro rwa Tera. Tera yabyaye Aburamu, Nahori na Harani. Harani yabyaye Loti. Harani apfira aho Tera se ari, mu gihugu yavukiyemo ahitwa Uri y'Abakaludaya. Aburamu na Nahori bararongora. Umugore wa Aburamu yitwaga Sarayi. Umugore wa Nahori yitwa Miruka. Umukobwa wa Harani niwe se wa Miruka na Yisika. Sarayi yari ingumba, ntiyari afite umwana. Tera ajyana Aburamu umwana we na Loti mwene Harani umwuzukuru we, na Sarayi umukazana we, umugore wa Aburamu umuhungu we. Bava muri Uri y'Abakaludaya barajyana, bavanwayo no kujya mu gihugu cy'i Kanani. Begera i Harani barahatura. Iminsi Tera yaramye ni imyaka 205. Tera apfira i Harani. Iki gice cyose turakirangije, cya 11 nicyo tugiye kuganiraho. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma rero nk'uko tubibonye, urabona ko hano mu gihugu cy'Ishinari, ubundi Ishinari ni n'igice kinini cyane, ariko bari bafite imijyi ikomeye cyane nka za Babeli, ari nayo Nimurodi yatangiriyeho kuyobora. Icyambere abantu baho barifashe bajya inama, ariko bajya inama iri mu bwibone, bajya inama yo kwigomeka ku Mana. Bareshera bati muze twiyubakira umujyi, twiyubakira umunara muremure, twubake umujyi tujya hejuru nta byo gutatana, mpaka tuzagere ku ijuru. Urumva? Urabona ngo twubake izina, twibonere izina rimenyekana. Iki kintu bari bakoze ubwacyo ni icyaha. Kubera iki bari bakoze no kwiyopoza, no kunyuranya n'ubushake bw'Imana. Mu bice 9 umurongo wa mbere, Imana yareba abwiye ngo umva Nowa, mubyare, mwororoke, mugwire, mwuzure isi. Urumva? Ni mwuzure isi, ntabwo ari mutumbagire mugere ku bicu, oya ni mwuzure isi. Noneho rero abantu baravuga batoya, biriya bintu Imana yavuze ngo twororoka ariko tunyanyagira mu isi, dukwire mu isi, ntabwo ari byo dushaka. Imana yashaka ko bakwira mu isi, ariko bo bati oya, ntabwo twe tugomba gukwira mu isi, ahubwo turiyubakira inzu ndende, tuzamuke dutumbagire paka tuzagere ku Mana. Ikintu bari bakoze rero, urumva ngo bari bahuje umutima, ngo bari bahuje ururimi, bahuje inama, ariko bagambirira ikintu kibi cyo kwigomeka ku Mana. Imana yaravuze ngo nibature mu isi hose, bagwire mu isi, bature mu isi ahantu hatandukanye,
ariko bo kugira ngo bakore ibyo Imana ishaka ko bakora, bati hoya, twe gukwira mu isi, twe gutatandira mu isi, ahubwo twubake. Urumva ikintu bakoze kirimo ubwigomeke. Mwibuke iyi Babeli yobowe na Nimurodi, kandi izina rya Nimurodi risobanura ngo tuzigomeka. Batangiye bigomeka ku Mana, barigometse, ubwibone, bishyize hejuru. Harimo icyaha cyo kwishyira hejuru. Bo baravuga ngo twibonere izina rimenyekana, tugire icyubahiro, tuba abantu, tugire fame, twubake izina. Urumva ikintu kibibateye ni ukubaka izina, ni ukwimenyekanisha, ni ukugera ku rwego rwo hejuru, ni ubwibone. Ntabwo ikintu gitumye bahuza umutima wo kubaka uyu munara ari ikindi. Icyatumye bahuza umutima wo kubaka ngo ni ukugira ngo bagire izina, bamenyekane. Ni ukwigomeka ku Mana juste, ni ukwiyubakira izina, ni ubwibone. Urabibona, ni ukwishyira hejuru. Bunze ubumwe, ariko ubumwe bwabo ni ubumwe butarimo Imana, ni ubumwe butarimo umwuka wera, ni ubumwe butarimo kumvira Imana. Ni abantu bunze ubumwe ariko bwo gukora ibintu binyuranye n'ibyo Imana igira gute ishaka. Iki kintu bari bakoze. Ubundi guhuza umutima si bibi, ariko guhuza umutima wo gukora ibyaha ni ikibazo. Guhuza umutima wo guhemuka, guhuza umutima w'ubwambuzi, guhuza umutima wo kugambanira umuntu, guhuza umutima wo kubeshyera umuntu, guhuza umutima wo guhemukira abandi, ibi byo ni icyaha. Ariko ubundi guhuza umutima ntibyari bibi, ariko ni ubumwe burimo icyaha, ni ubumwe butarimo gukiranuka, ni ubumwe Imana itari ikeneye, ni ubumwe butarimo Imana. Ngo twishyire hamwe, duhuze umutima, twubake inzu ndende kugira ngo tuzamuke tuzagere ku ijuru. Ikintu ngo kandi kugira ngo twibonere izina rimenyekana, tumenyekane nk'ibihangange. Abantu b'Ibabeli rwose ni ibitangaza. Urumva, abantu bo muri uyu mujyi w'Ibabeli ni ibitangaza. Barashaka kumenyekana, barashaka gutwika, barashaka kubaka izina, ntabwo bashaka gutatanira mu isi. Imana irabitegereza, irabareba, muhuje umutima, ariko inama zanyu n'imigambi yanyu ntabwo birimo kubaha Imana, ntabwo birimo kumvira Imana. Imana iti tumanuke rero tubahindurire indimi. Imana ngiramanuka mu butatu bwera ngo tumanuke. Burya Imana iyo yivuze mu bwinshi ngo tumanuke, urumva nyine ntabwo nimwe, ariko kumva yivuze nkaho yivuze mu bwinshi. Abenshi batekereza ko ari ubutatu bwera, ariko hari n'abandi batekereza ko ari Imana ibibwira abamarayika ngo tumanuke. Abandi bagatekereza ko ari Imana iba yiyubashye, ikiha icyubahiro, ikiha majesty, ikavuga ngo tu. Ariko ntekereza ko ari ubutatu bwera, kubera ko ntabwo Imana ikeneye kwiha icyubahiro, nta nubwo ikeneye kujya kubanza kugisha inama abamarayika ngo tumanuke muze mujye kumfasha. Aho Imana irihagije. Ni ubutatu bwera. Tumanuke. Imana iruruka ngo irazi bahindurira indimi, ngo barangije baratatana. Urumva, hari komanteri muri Bibiliya imwe yitwa James Kwagati, yaranditse ngo muri Bibiliya yitwa Expositors Bible, hari ahantu yanditse aravuga ngo men rule, ngo abantu barategeka, but God overrules. Ngo ariko Imana niyo ifata icyemezo. Abantu barategeka, ariko Imana yo itegeka kubarusha. Mu yandi magambo, abantu bayishara bagapanga bati turategetse, turapanze, tuzabigenza gutya, tuzaca, ariko Imana niyo ibihesha umugisha cyangwa ikabisenya. Imana yo irategeka kuruta ibyo abantu bategetse. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Rero reka nkubwize ukuri nawe, ntukabumwe n'abantu bari gukora ibyaha. Nimba abantu bagiye inama yo kwigomeka, wikwifatanya nabo. Nimba abantu bagiye inama yo gukora ibintu bidashimwa n'Imana, wikwifatanya nabo. Aba bantu b'Ibabeli ubwibone bwarabarenze. Aho gukora ibintu ngo baheshe Imana icyubahiro, batangira gukora ibintu ngo bishyire hejuru, ngo twiyubakire izina, ngo tumenyekane, ngo tugire fame, ngo twandike amateka, ngo twubake izina. Ni ugukora ibintu ngo wubake izina, ni ugukora ibintu ngo umenyekane. Oya, jya ukora ibintu kugira ngo Imana imenyekane, jya ukora ibintu kugira ngo Yesu amenyekane, jya ukora ibintu kugira ngo izina rya Yesu rimenyekane. Izina dufite rikomeye twamamaza ni rimwe, ni irya Yesu. Uwo niwe ukwiriye icyubahiro, ntabwo ari twe dukwiriye icyubahiro. Ibyo ukora byose jya ubikora for the glory of one.
jya ubikora for God's glory, jya ubikora for the proclamation of Jesus, jya ubikora kugira ngo izina rya Kristo ryamamare, niryo rigera ahantu rikahatanga agakiza, niryo rigera ahantu rikahatanga ubuzima, niryo zina rigera ahantu rikirukana abadayimoni, niryo zina rigera ahantu rigakura abantu mu byaha, niryo zina ritanga agakiza. Twe tumenyekana ngo bimara iki? Kumenyekana kwacu kumaze iki? Ko kumenyekana kwa Yesu ari ko konyine gufite icyo kumariye abantu. Kumenyekana kwa Yesu niko gutuma abantu bamenya agakiza, niko gutuma abantu bava mu byaha, niko gutuma abantu bava mu barimbuka, niko gutuma abantu bahinduka abana b'Imana. Ubu kumenyekana kwa Nimurodi kwari kumaze iki? Kumenyekana kwa bariya abantu b'i Babeli byari bimaze iki? Kumenyekana kwabo no gutumbagira ngo bagere mu ijuru ngo turi ibihangange byari kutumarira iki? Uwo dukeneye kumenya ko ari Yesu, ukwiriye icyubahiro ni Yesu, ntabwo ari twebwe. Twe dushinzwe kumwubaha, twe dushinzwe gukora ubushake bwe, ntabwo ashinzwe gukora ubushake bwacu. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icyubahiro. Abantu b'i Babeli ubwibone bwabasagutse, ibi bintu bahuje umutima, ariko ibintu bagiye gukora ni ibintu biri mu bwibone, ni ibintu bidaturutse ku Mana. Iki nicyo kibazo cyari gikomeye cyari kibirimo. Rero Imana itugirire neza. Ikindi biriya bintu byo kwifata ngo dutumbagire tugere ku Mana, ubundi agakiza ni Imana iza kureba umuntu Imana iraza umuntu akayizera. Yesu yaje mu isi turamwizera, ntabwo ari twebwe turega agatuza ngo turazamutse tugiye kureba Imana ku ngufu, tugere tuyirebe tuyibaze. Oya, Imana niyo idusanga, yo irakomanga tugakingura imitima. Amen. Ariko nta mafaranga dufite twatanga, nta rwego rurero dufite twashinga ngo tuzamuke tujye kureba Imana. Urwego rutugeza ku ijuru gusa ni Yesu. Umusaraba wa Yesu urahagije. Turashobora kumwizera akaduhuza n'Imana, niwe rwego ruduhuza n'Imana. Reconciliation yacu n'Imana ni Yesu, niwe twunga n'Imana. Turamwizera akatubabarira ibyaha, akadutsindishiriza, akaduhindura abana b'Imana, ubundi tugahura n'Imana tugasabana nayo. Ntabwo ari nk'uko tugomba kubanza kubaka inzu iva i Kigali ngo izamuke ikore ku ijuru. Ntekereza ko bari abantu rwose bari kuzarira bapfa, ariko ahari wenda bari kuzabigeraho simbizi. Izina kumenyekana bari kumenyekana, ariko sinzi ko Imana yo bari kuyibona. Cyakoze izina rikomeye ryo bari kuribona. Bashoboraga kubaka mu mateka bakajya bavuga ngo abantu ba mbere bubatse inzu ndende n'abaturage b'i Babeli. Kumenyekana. Hanyuma rero ikintu bari bagambiriye ngo kwari ukugira ngo bagire izina rikomeye, ntabwo bari bagambiriye ngo Imana yacu igire gute imenyekane. Kiri aha ngaha rero, bene data mukijijwe mwese, ntimugakorere ibintu ngo mumenyekane. Muri abaririmbyi, ntimugakore ibiterane mugamije kumenyekana. Dukore igiterane gitwika, giteye ubwoba, uriye twubaka izina bose batumenye. Oya, kora igiterane kugira ngo Yesu ahabwe icyubahiro. Tegura igiterane cy'imbaraga kugira ngo abantu bakitabire bamenye Yesu. Intego yawe ari ukugira ngo Yesu amenyekane. Intego yawe ntiba ari ukugira ngo umenyekane. Intego yawe ntiba ari ukugira ngo mwebwe mumenyekane, mwibonere izina ry'irihangange, famous name. Oya, mwibonere izina, mwubake izina. Oya, ntimukabikorere kubaka izina, mujye mubikorera kugira ngo umwami wacu ahabwe icyubahiro. Imana ishimwe. Twebwe nta wundi dushinzwe guhereza icyubahiro. Ibyo dukora byose tubikora kugira ngo umwami wacu Yesu ahabwe icyubahiro. Abanyebabeli bakoze amakosa, bagiye kubaka umunara muremure, umujyi ukomeye, city of Babel, the tower of Babel, ariko intego bari bafite yari mbi. Ntabwo yari intego yo kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Ikosa bakoze ni iryo, nta rindi. Kujya kubaka ibintu bakishyira hamwe ariko bagamije kugomera Imana aho kugira ngo bakore ibyo Imana yabasabaga gukora. Imana itugirire neza cyane. Byarangiye rero Imana ibarushije imbaraga, iraza baha kuvuga indimi zitandukanye. I Babeli niho haturutse ibintu byo kuvuga indimi nyinshi. Abantu bavugaga ururimi rumwe, isi yose yavugaga ururimi rumwe, amagambo amwe. Ntakeneye umwinterprete ngo nze kugusura mu gihugu uherereyemo nawe utamukeneye, twumvikana ururimi ari rumwe. Ariko ibintu by'ubwirasi by'abanyebabeli, reba ibintu byadukoreye.
ubu ngubu twirirwa twicaye ngo turi kwiga icyongereza, ngo turi kwiga igifaransa, tukamena imitwe ngo turi kwiga ibilatini, ngo turi kwiga ibigereki n'ibiheburayo, ngo turi kwiga ibiki by'Arabu. Ubu reba umwanya duta ngo turi kwiga indimi, uyu muruho wose ni Nimurodi n'abayoboke be b'i Babeli bawuduteje. Ibintu byo kwanga kumvira Imana bizana umuvumo, kandi ukaba ni umuvumo muremure ukurikirana abantu. Ubu kwirirwa umuntu yicaye ngo ari kwiga indimi ngo za kwa runaka, ngo sinajya muri Tanzania nta Giswahili nzi, no kwicara nkasoma ibitabo nkameneka umutwe. Uyu muvumo ni Nimurodi n'abafana be b'i Babeli babituzaniye. Kubera iki? Ubwirasi. Iyo uzanye ubwirasi mu maso y'Imana, ibintu biba bibi, igucira urubanza, kandi ni wowe uhomba, ntago ari Imana ihomba. Ubwirasi, ikintu cyitwa ubwirasi Imana iracyanga. Muri Bibiliya Imana yanga ubwirasi, yanga ubwibone. Uzabaza ikintu cyatumye Imana yirukana Satani, uwahoze ari umumarayika w'umucyo, uyu munsi akaba ari umwanzi uzarimbuka, uwahoze ari Lucifer, yazize iki? Ubwirasi. Abanyebabeli bati turega agatuza, turega agatuza, turega agatuza, twubake tugere ku Mana, tugere ku ijuru. Abantu babibona Imana irabarwanya. Umva, ahantu hose uzakurikirana umuntu wese wigize umwibone, Adamu na Eva, ngo natwe twajijuka tukamera nk'Imana. Imana ibibirukanye mu ntuze, mu ngobyi, batangira kujya guhinga imishike, bahingira ubusa, bahinga ibito, batangira kwambara ubusa. Icyaha cyo kwishyira hejuru Imana iracyanga. Umva, uzirinde mu byaha byose Satani azaguteza, uzirinde gushiduka wabaye umuntu wishyira hejuru. Imana yanga icyaha cyo kwishyira hejuru, Imana yanga icyaha cy'ubwibone. Ibi bintu Imana irabyanga. Satani yarabigerageje, ubu ngubu umva ategereje kurimbuka. Abadayimoni babigerageje, abamarayika be ubu bategereje kurimbuka, baciriweho iteka. Adamu na Eva bishyize hejuru ngo nabo barashaka kugira ubwenge ngo bamere nk'Imana, babita birukanwa. Privilege zose bari bafite muri Edeni barazitakaza. Abaturage b'i Babeli n'aba ba Nimurodi bishyize hejuru ngo barashaka gutumbagira ngo bagire izina. Imana ibirabatatanije, baha kuvuga ibishinwa na bya birimi by'abanyesudani bitumvikana, ibirimi umva ibintu biteye ukuntu. Abantu bose bagenda bizamura barega agatuza, biravuga ngo Imana irwanya bibone, ngo ariko abicisha bugufi ngo Imana ibahera ubuntu. Haleluya. Imana irwanya bibone. Niwe ujya wigira umwibone, Imana izajya yororukira kugira gute? Kukurwanya uko wabigenza kose. Nujya wishyira hejuru, Imana izajya yororukira kukurwanya, ariko nujya wicisha bugufi, Imana izajya yororukira kugushyira hejuru. Iyo Imana ibonye umuntu uca bugufi, ikabona umuntu ufite umutima wo kwicisha bugufi nk'umwe wa Yesu, Imana yororukira kumushyira hejuru. Imana ishimwe cyane. Reka mbabwire, mu Migani ibice 21 ku murongo wa 30 zikuntu haranditse ngo nta nama, nta n'imigambi, nta n'ubwenge ngo byabasha kurwanya Uwiteka. Iyo ukoze inama yo kurwanya Uwiteka, ubwo ni wowe uzatsindwa, kuko abantu barategeka ariko Imana ikabategekana n'ibyo bategekaga. Men rule but God overrules. Abantu barategeka, Imana akaba ari ifata imyanzuro. Ubutegetsi bw'abantu buri munsi y'ukuboko kw'Imana. Imana itugirire neza, Imana ihabwe icyubahiro. Yego. Hanyuma rero ariko reka nkwereke, reba bino bintu, reba ukuntu Yesu yicishije bugufi. Reba ukuntu Yesu yicishije bugufi. Nk'isomye mu Bafilipi, cya gice cya 2 cy'Abafilipi, buriya ndagikunda. Bavuga ukuntu ngo Yesu ngo yicishije bugufi, ngo ntiyanga no gupfa, ngo ndetse urupfu rubi rwo ku musaraba, ngo araganduka yemera kuba nk'umugaragu, ngo ava mu ijuru aca bugufi, araza avukira kwa Mariya, mu nda ya Mariya. Mariya ntabwo yari umukiranutsi w'igitangaza, kuko nawe yari umwana w'umuntu. Mu rugo rukennye rw'umubaji, aryamishwa mu muvure, muri karitsiye mbi nka za Nazareti, ahantu habi mu byaro bya Galilaya. Abari havukira, abari hakurira, abaho yanzwe,
abaho adakunzwe, yemera no gupfa, yitwa ikivume, yambikwa ubusa arakubitwa, yambikwa amahwa, acirwa amacandwe, arasuzugurwa, acishwa bugufi ku buryo buteye ubwoba, acirwa ibisebe, bamubambye yambaye ubusa na ruriya rubindo muri filime bamwambika ntabwo yari yambaye. Abaroma bicaga abantu bambaye ubusa, baramumanika ku musaraba hejuru y'agasozi ka Golgota. Umujyi wose wa Yerusalemu umwitegereza. Umusore w'imyaka 33 baramusebya, asaba ku bwanjye nawe ngo adukureho ibisebo by'ibyaha byacu. Yicwa urupfu rubi ngo tubone agakiza, ngo tuzuke, natwe twari twarapfiriye mu byaha. Araseba ngo tubone agaciro mu maso y'Imana. Arakubitwa, acika ibisebe ngo dukire imibyimba y'ibyaha. Umwami wacu Yesu ngo arapfa mara gatatu mu mva, yaciye bugufi kugera ubwo yemera gupfa nk'ikivume ngo nge nawe tuvumurwe, dukurwaho umuvumo w'ibyaha. Yesu yaciye bugufi cyane ngo aramanuka kugeza ubwo yemera gupfa urupfu rubi ndetse rwo ku musaraba. Uwo niwe mwami dukorera, ngo ukuntu yaciye bugufi. Ngo reka Imana ishimwe, ngo Imana iramuzura, ngo irangije imuha icyubahiro, ngo amahanga yose amupfukamire, indimi zose zivuge ko ari umwami, ngo imuha icyubahiro ngo gisumba ikindi cyubahiro cyose. Yaciye bugufi, Imana irangije mu izina risumba yandi. Rya zina risumba yandi abanyebabeli barwaniraga, bareza agatuza, Yesu yararibonye biturutse mu guca bugufi. Yesu niwe wari kukanye. Jya uca bugufi, Imana ikunda bicisha bugufi. Umwami wacu Yesu ni umuntu uca bugufi. Kuki twebwe tugomba kuba twibona, twishyira hejuru, turega agatuza, twigira ibitangaza? Oya, tugomba kubaho duciye bugufi, Imana itugirire neza. Ikindi byaratangara cyane, zino ndimi z'Ibabeli murabona ukuntu zaje nk'igihano. Indimi z'Ibabeli zaje nk'igihano, baratatana. Ariko reba indimi zo kuri Pentecote. Hazagira umuntu usoma mu byakozwe n'intumwa ibice 2 ku murongo wa 1 kugeza ku wa 13, Imana yasutse umwuka wera, ngo naho haza izindi ndimi, ariko zo zikaza ari indimi z'umugisha. Indimi z'Ibabeli zaje ari nk'umuvumo. Abantu baratandukana, baratatana, barushaho kujya kure y'ababo. Kubera iki? Ubwibone. Ariko indimi zo kuri Pentecote zo zizari indimi ziturutse mu ijuru. Umwuka wera agarura ubumwe. Abari baratatanye batumvanaga bakumvana, ngo abantu bakajya vuga ngo two tubumva bavuga ibitangaza by'Imana mu ndimi z'iwacu. Amen. None icyubahiro cyari cy'Imana. Ni indimi zivuga ibitangaza by'Imana, ni indimi zituma abantu barushaho kuvuga ubutumwa, ni indimi z'umwuka wera. Si indimi z'Ibabeli. Izi z'Ibabeli zaje nk'igihano, ariko indimi zo kuri Pentecote zaza ari indimi z'umugisha, indimi zituma ubutumwa bwiza bugera kure, ubushobozi n'imbaraga byo kuvuga ubutumwa. Zaje ari indimi zishakira Imana icyubahiro, zaje ari indimi zituma ivuga ubutumwa ryihuta. Umwuka wera yarazirimo. Ariko hano Ibabeli ho byari ibihano. Umuvumo w'Ibabeli wakuwe kuri Pentecote. Imana ishimwe. Umwuka wera iyo yaje rero, abari ababiri, abatumvanaga, bari bafite confusion, abantu rwose batari hamwe. Iyo umwuka wera yaje, azana ubumwe bw'umwuka, ubundi tugatangira tukumvana, tugatangira tugasobanukirwa. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Indimi z'Ibabeli zatumye abanyababeli batandukana, ariko indimi zo kuri Pentecote zituma abatumvanaga bumvana, abantu barushaho kwegera. Indimi z'Ibabeli zaje nk'urubanza, ariko indimi zo kuri Pentecote zaje zishorewe n'ubuntu bw'Imana. Imana ngo yari ibirimo, Imana ibaha imbaraga zo kuvuga ubutumwa. Imana ishimwe. Indimi z'Ibabeli zaje kugira ngo Imana itandukanye bari abantu bareka gukomeza kuyigomera, ariko indimi zo kuri Pentecote ziza ari ukugira ngo abera b'Imana, itorero ry'Imana, barushaho kuvuga ubutumwa bwiza, barushaho kwambikwa imbaraga. Imana ishimwe cyane. Urujijo rukurweho, ahubwo bumvane. Indimi z'Ibabeli zaje kugira ngo zibabuze ubwibone, buriya bwibone bwabo, biriya byo kwishakira icyubahiro. Ariko indimi zo kuri Pentecote ziza zuzuye guca bugufi, ari ukuvuga icyubahiro cy'Imana. Abantu bo nibabure, ariko Imana nigaragare. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Buriya rero umwuka wera ni mwiza. Umwuka wera araza, ubumwe bukaza. Umwuka wera araza, abatumvanaga bakumvana. Umwuka wera araza agakuraho imipaka yose, ibyo bintu ngo by'indimi zitumvikanaga.
umwuka wera kuri Pentekote hari indimi, ariko noneho ziba indimi z'umugisha. Ibyo muri Babeli rero ni abantu bavuye ku isi bati ubu ngubu turazamuka n'imbaraga zacu n'agatuza kacu turitugatu mu ijuru turagerayo. Ariko kuri Pentekote ni abantu bagiye ku mavi, ahubwo Imana yirururuka, ijuru riraza ribana nabo. Ijuru niryo rikwiye kumanuka rikaza. Ijuru rikicarana natwe mu ngo zacu, rikicarana natwe mu matorero yacu, rikicarana natwe mu kazi kacu. Ijuru rikicarana natwe. Imana ishimwe. Imana niyiza igasanga abantu, agakiza kakaboneka. Ntago ari umuntu witugatuga ngo arega agatuza ngo ajye kuzana Imana ku ngufu. Imana ishimwe. Ubumwe bw'i Babeli nta Mana yari burimo, niyo mpamvu bwatanze ibintu byo kwigomeka. Ariko Imana ishimwe, ubumwe bwo kuri Pentekote bwari bushorewe n'umwuka wera, bituma ivugabutumwa ryihuta. Ivugabutumwa ririhuta. Imana ishimwe cyane. Kuri Pentekote nabo bari bafite ubumwe, ngo bari hamwe. Ku murongo muze kureba ku murongo wa mbere w'igice cya 2, ngo bari hamwe, ngo mu mwanya umwe, ngo bahuje umutima. Umwuka wera aramanuka, umuriro urabatungura. Bari bahuje umutima, bwari ubumwe buri mu mwuka wera. Ariko ubumwe bw'i Babeli bwo ngo bwari ubumwe bwo kwigomeka ku Mana gusa. Urebe indimi z'i Babeli zazanye umuvumo, ariko indimi zo kuri Pentekote ni ukuri zazanye umugisha. Ivugabutumwa ririhuta. Indimi zo kuri Pentekote zaje ari igikoresho cy'ivugabutumwa. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe cyane. Intego y'indimi zo kuri Pentekote kwari ukugira ngo izina rya Yesu ryamamare. Intego y'indimi z'i Babeli kwari ukugira ngo izina ry'Abanyababeli ryamamare. Izina uriya, iyo ushatse kwishakira icyubahiro uba wabyishe. Iyo ushatse kwishakira icyubahiro uba wagize gute? Uba wabyishe. Hanyuma rero iki gice cya 11 kirangira none kitweretse wa muryango uzavukamo Yesu. Ngo Shemu abyara Rupakisadi, ngo Rupakisadi abyara Shera, ngo Shera abyara Eberi, Eberi ngo abyara Rewu, Rewu abyara Serugi, Serugi abyara Tera, Tera abyara Aburahamu. Tube tugarukiyeho. Aha na Loti aravuka. Urabona Loti nawe aravuka. Urabona ko Aburahamu ni se wa Loti, ariko papa wa Loti ahita apfira hariya muri we y'Abakaludaya. Urabona rero ko ubu turangije tugeze kuri Aburahamu. Iki gice cya 11 murabona ko gifite ibintu byinshi byiza kitwereka. Abantu bikize hejuru ngo barwanye Imana, aho guca bugufi. Umwami wacu Yesu kugira ngo adupfira ducungura, yaciye bugufi yemera no gupfa. Avukira ahantu habi ngo nge nawe tubona agakiza. Ariko abantu b'i Babeli bazamuye agatuza, bishyize hejuru, bigize ibitangaza. Hoya, guca bugufi. Iyo uciye bugufi Imana iranezerwa. Imana iranezerwa. Aya masekuruza nongere mbibutse, dore arakomeje kutujyana. Murabona none imiryango y'Abahamu n'imiryango y'Abayafeti babaye bayiretse. Ubu dukomezanyije n'umuryango wa Shemu, umuryango none uzavamo nyine umucunguzi Yesu. Ubu turi kwa Aburahamu, niho twageze. Imana ishimwe wakoze kubana natwe muri Bible Study. Yesu aguha umugisha, naho ubutaha. Imana ikugirire neza, iguha umugisha, igukomeze. Imana wakoze kubana natwe muri Bible Study. Ushimwe cyane kandi uhabwe icyubahiro. Turanezerewe kubw'ibihe byiza waduhaye. Uturinde ubwibone nk'ubw'abantu b'i Babeli, ahubwo duhe guca bugufi. Kandi uturinde umwuka w'amacakubiri, uduhe umwuka w'ubumwe mu izina rya Yesu. Udushoboze, ukomeze ugendane natwe. Iyo tudashoboye ubikore, aho tutakugeza uhatugeze. Mu izina rikomeye ry'umucunguzi wacu Yesu. Amen, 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 amen. Yesu abahe umugisha, naho ubutaha. Imana ishimwe.